isengesho ryanjye mwami nyumvira yobora mu nzira mu birushya byo muri ubu buzima y'umuriro. Reka dushimire Imana yacu ko yongeye kutugirira neza. Mwanya wose watambutse kuva mu ijoro ry'ejo hashize ndetse n'aya manywa yose ashize, Imana yacu ikaba yakomeje kuyobora byose, nubwo tagiye tubura kugira utubazo tumwe na tumwe, ariko reka dushimire yuko ukuboko kwayo kukiyoboye, izina ryayo ryera nirihabwe icyubahiro. Tugiye kwigana hamwe, tugiye kurebera hamwe icyigisho gikomeza muri wa murongo dufite uvuga ngo ubuprotestani bwarangiye, kopi ya 26 n'isohora ry'ubuhanuzi. Ni amagambo akomeye cyane kuko nk'uko mubibona ni ku itariki ya 31 kandi uyu munsi turi ku 31, ariko tukazageza kuri 12 z'ukwezi kwa 11 uyu mwaka, kandi ibyo bintu turimo kuvuga bikaba biri kubera mu murwa umwe wo mu Bwongereza, akaba ari Ubwongereza bwateguye iki gikorwa bufatanije n'Ubutaliyani. Tugiye kwicarayo rero turebe icyo bivuga, cyangwa se tugiye kureba ibyabanjirije, ibiri kuba uyu munsi ndetse n'ibizakurikiraho, isano bifitanye n'ikijambo ry'Imana n'umwuka w'ubuhanuzi bivuga, hanyuma n'abana b'Imana uko dukwiriye kumera mu gihe gisa n'iki ngiki. Urugendo tugiye kugenda rero ntabwo ari urugendo rworoshye, kuko tugiye kuvuga ibintu biremereye cyane, by'umwihariko ko tugiye kubivuga kandi byatangiye uyu munsi. Reka rero ducishwe bugufi imbere y'Imana kugira ngo ariyo yonyine yiyoborera iki kiganiro tugiye kugirana. Reka dupfukamye nanone dushime Imana. Data mwiza, turagushimye cyane kubw'ubuyobozi bwawe bwakomeje kubana natwe. Turagushimye ko ikiri kumwe natwe, izina ryawe ryera rihabwa icyubahiro. Reka ingingo tugiye kuvuga, abateze amatwi nanjye ugiye kuvuga, tuyoborwe na mwuka wawe wera, ngo tubashe kugira amaso areba y'umwuka, ngo tubashe koko kuba duhagaraye neza kandi twambaye intwaro zose z'Imana, kugira ngo mu gihe gisa n'iki ngiki ndetse kiri kwegereza umunsi mubi ukomeye cyane, tuzabashe kuba twikwije, ngo igihe gikwiriye gisohoye twese hamwe tuzahabwa ubugingo buhoraho. Ngaho tuyobore kandi tugirire neza, reka twese tuyoborwe na mwuka wera muri byose, mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Reka rero dutangire izi ngingo uko mubona. Iyi ngingo ivuga kopo ya 26 n'isohora ry'ubuhanuzi, kugira ngo nibura tubashe kumva icyo tugiye kuganira icyo ari cyo. Turabanza turebe iyi ubwayo, iyi foto iri ahangaha ngo tuza kwigarukaho, ariko murabona y'ubwayo irivugira. Ni ikintu gikomeye cyane bakoreye publicité ku buryo ntaho kitavugwa, nta na radio tacyumvaho, ndetse ni ibintu abaperezida abandi bantu bakomeye cyane bo mu isi babitayeho cyane. Ikindi turi bwiteho gikomeye cyane ni iyi foto yindi kurikiraho ivuga nanone ikindi kintu cyitwa COP. Murabona hariya ni conference yabaye mu Faransa, ariko y'umuryango w'abibumbye mu mwaka wa 2015, kandi ibera i Paris cyangwa se Paris. Murabona n'iriya foto y'abaperezida. Ibyo wenda ntabwo byo bihagije. Hanyuma icyo tugiye kureba kugira ngo tubashe kumva neza ibintu, hari abantu benshi bumva bivuze COP cyangwa se byaterwa n'uko umuntu abivuze, nk'abantu wenda bamenyereye Ikinyarwanda gusa ni COP cyangwa se ni COP uko wabivuga kose, ariko tugomba kubanza kumenya ngo COP ni igiki. Hanyuma kubw'igihe hari ibintu bikeya turajya tuvuga amagambo makeya, ubundi nyandiko muzayisoma nituyisharinga abandi bamaze kuyibona. Turaza kureba ngo COP ni igiki, hanyuma tuze kureba icyo Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi bivuga ku byerekeranye n'imihindagurikire y'ikirere ndetse no kwangirika kw'ibidukikije, ari byo bamenyereye gukuba mu ijambo rimwe bakabyita climate change,
mu ndimi z'amahanga cyangwa se changement climatique, wenda bakongeraho na kariya kantu kitwa environmental degradation cyangwa se kwangirika kw'ibidukikije. Hanyuma nibidukundira, tubonye uko igihe kidukundira turaza kureba mu magambo makeya icyo amateka duhishura, ariko ntitwabura kubivugaho. Hanyuma turebe ingingo nyamukuru y'uyu munsi ivuga kope n'ubuhanuzi ubwabyo. Kope ni igiki rero? Abashaka kuzamenya bihagije twashyizeho link mu ndimi z'amahanga. Murabona ziriya link ebyiri zombi uzikoresheje wamenya amakuru ahagije, kuko hari abantu benshi badashaka kumenya, kandi ubwo kudashaka kumenya nabyo ntibizabura kubaciraho iteka. Kope uko imeze, bavuga ko ari inama nkuru, inama yo ku rwego rwo hejuru itegurwa n'umuryango w'abibumbye, kandi iyo nama akaba ari ifatirwamo ingamba no gushyirwa mu bikorwa kwazo ku byerekeranye n'imihindagurikire y'ikirere. Hanyuma se kope yatangiye ryari? Uko murimo kubona kuri iyi nyandiko yanjye ni uko kope yatangiye mu mwaka wa 1992, ariko muri 1990 ngo nibwo isi yatangiye guhaguruka, itangiye kumenya neza yuko ibyo ari byo byose mu kirere ibintu byahindutse mu mwaka wa 1990. Hanyuma muri 1992 nibwo inama ya mbere yitwa kope yateranye, kandi iyo nama yari igendereye kubwira ibihugu bikize ko kubera inganda zabyo biri kohereza ibyuka byinshi cyane mu kirere bigihumanya, biriya byitwa CO2 cyangwa CO2 mu ndimi z'amahanga. Iyo nama rero ya mbere yabaye muri 1992, ikaba yarabereye mu gihugu cya Brazil. Buriya hari ibintu byinshi byagiye bibaho twebwe ntitubashe kumenya icyo bivuze. Nk'abadivantiste b'umunsi wa karindwi, iriya myaka za 90 muyizi neza, twari dufite n'ubundi amavugurura akomeye cyane ntari kubaho uyu munsi, kuko icyo gihe itorero ryari rifite ikintu cyitwa umusaruro wa 90. None nimurebe namwe kope zatangiye muri uwo mwaka wa za 90, aho zigeze zigiye kurangira bihindutse ikimenyetso cy'inyamaswa, kuko biri gukoreramo igishushanyo cy'inyamaswa. Umva, Imana yatugiriye neza cyane bitangaje. Hanyuma kope se zagiye zigira imbaraga bigenze gute? Murebye iyo mukurikiranye kuri ziriya link nabahaye, muzasanga neza yuko kope ya mbere yatangiye muri 1992, ariko kope ikomeye cyane ni yabaye muri 1997, navuga 1997, ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 12 ikagera ku itariki ya 11. Hanyuma iyo kope ikaba yarabereye mu Butaliyani, mu mudugudu cyangwa mu murwa mu mujyi witwa Kyoto. Mujya mwumva bakunda no kuvuga ngo amasezerano ya Kyoto, amasezerano ya Kyoto, amasezerano ya Kyoto, cyangwa se icyo twita Kyoto Protocol. Hanyuma ikindi dushobora kumenya kindi kuri kope nuko muri zo kope zose zabayeho, kope muri ya gatatu nkuko maze kubabwira muri 1997 niyo yagize imbaraga ko yashyizeho ayo masezerano ya Kyoto. Indi yabaye ikomeye cyane izwi ni ya yindi nababwiye yo muri 2015, nayo iri mu zakomeye cyane. Ariko kuki iyo kope yo muri 21 yakomeye yabereye mu Faransa ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 11 kugeza ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 12 2015? Kubera iki iyi kope ifite akamaro gakomeye cyane, kandi akaba ariyo bavuga? Kuko muzajya mwumva yewe no mu gihugu cyacu bavuga amasezerano ya Paris cyangwa se Climate Change Paris Agreement. Ibyo bikunda kuvugwa cyane. Impamvu nuko ariyo masezerano yasinywe n'ibihugu byinshi. Abari kunkurikira murabona neza yuko hano yasinywe n'ibihugu 196 byose ku isi, kandi noneho ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 11 2016 iza guhinduka itegeko ku buryo ibihugu byose byayasinye amasezerano byagombye kuba bifite uburyo biri gukurikiza iryo tegeko byemeye. Ikindi kintu gikomeye cyane gituma ayo masezerano ya kope ya 21 yabereye Paris mu Faransa akomera cyane, ndetse yewe akaba afite imbaraga zijya kungana na kope ya 26 turimo tuvugaho yo mu Bwongereza. Impamvu nta yindi bavuze nuko urwandiko abavandimwe banjye bakomeje kugenda bavuga rwitwa Laudato Si rwa Papa Francis, ariko rwabigizemo uruhare rukomeye cyane.
ababishaka byose kubimenya muzahura na ziriya linki muzajya kuzisoma, abagize amahirwe mukamenya ziriya ndimi z'amahanga. Hanyuma se kope n'u Rwanda bimeze bite? Ndavuga kope ya 21. Wenda nk'abantu bari gukurikira uru rubuga bakaba bakora mu byerekeranye n'imihindagurikire y'ikirere cyangwa bakora muri za minisiteri zishinzwe ibi bintu barabizi neza. Bazi ko u Rwanda yewe byaranavuzwe mu muryango w'abibumbye ko u Rwanda ariko rwa mbere rwubahirije ari amabwiriza yavuye muri kope ya 21, kuko mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere niko rwa mbere rwatanze amasezerano yo kwiyemeza, ruyatanga ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatanu 2020. Nicyo gihugu cya mbere. Ayo masezerano yo kwiyemeza bayita Nationally Determined Contribution, cyangwa se nabyise amasezerano yo kwiyemeza uruhare igihugu kizagira mu kugabanya cyangwa se mu guhangana n'ihindagurika ry'ikirere. Hanyuma ikintu gikomeye cyane rero tureba muri uyu mwanya nuko kope ya 26 yatangiye uyu munsi, ahandi ariko muzajya mubona avuze ngo zatangira ejo, yitezweho ibikomeye cyane. Akaba ari niyo mpamvu twagize ngo tuyishyire muri iki kiganiro kivuga ngo ubuprotestani bwarangiye, kope ya 26 n'imihindagurikire cyangwa se n'isohora ry'ubuhanuzi. Hanyuma ikintu twareba ni ikihe? Twareba Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi icyo bivuga ku mihindagurikire y'ikirere. Ahangaha wenda navuga mu magambo makeya kugira ngo bitaza kudutwara umwanya bigatuma tutaza kureba kope ya 26 cyane. Ndaza kuvuga amagambo makeya. Mwese murabizi yuko imihindagurikire y'ikirere ntabwo yatangiranye cyane kwangirika kw'ibidukikije, ntabwo byatangiranye n'umwaka wa 90 aho abayobozi batangiye kubibona, ahubwo byatangiranye no gucumura kwa muntu. Iyo dusomye itangira igice cya 3 umurongo wa 7, tugasoma itangira igice cya 3 umurongo wa 17 kugeza 20, yewe tugasoma n'itangira igice cya 4 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 14, hari ibintu tubona umuntu amaze gucumura nuko yagombye gushaka imyambaro, kandi imyambaro yiyambitse ni ibibabi by'imitini. Mutekereza siko ibyo bibabi by'imitini atari ibibabi byari bitangiye guhunguka bizira icyaha cya muntu? Ikindi kandi twabonye yuko ubutaka bwatangiye kuvumwa. Uko niko Imana yabwiye Adamu ngo uzaniye ubutaka kuvumwa kandi buzakumerera ibitovu. Ibi nabyo ntabwo byari muri gahunda y'Imana. None se mutekereza yuko umuntu wari umaze gucumura akambara imyambaro y'Imana yari imukoreye ku murongo wa 14 igice cya 4 kitangiriro, izo muzavuye hehe? Mutekereza ko atari itungo ryari ripfuye? None se mutekereza yuko igihe Kayini yari amaze kwica Abeli, isi kasamye akanwa ikamira amaraso ya Abeli? Mutekereza ko atari amaraso yari amenetse? Mutekereza se yuko igihe Kayini yari amaze kubwirwa yuko azaba inzererezi, ibyo byari iki? Bitari bitangiye hatari hatangiye kwangirika ibintu bikomeye cyane. Ariko igikomeye cyane kiri ahangaha ni iki? Nuko abantu b'iki gihe bataye umurongo wa Bibiliya, ku buryo abantu benshi bibwira yuko iby'imihindagurikire y'ikirere bije vuba. Yewe niyo babivuze baravuga ngo turashaka gusubiza isi mbere y'igihe cy'umwaduko w'inganda. Ariko nagira ngo mabwire yuko uruganda rwa mbere rwadutse mu maboko ya Adamu na Eva, bamanura ibibabi bakabica bakabyiyambika. Urwo nirwo ruganda rwa mbere. Niba bashaka gusubiza isi uko yari imeze mbere y'umwaduko w'inganda, ubwo bagomba gusubiza isi mbere y'uko umuntu acumura. Nibyo baba barimo kuvuga batabizi. Ariko ndagira mbabwire bene data, ibintu byose biri kuba ni ibitwereka yuko bidatinze koko isi iri hafi kurimbuka. Turabibona, turaza kugira imbere gato tubibone. Ikindi gikomeye cyane tubona nuko uko isi yarushaho kugenda icumura, niko ihindagurika ry'ikirere ryagiye rushaho kwiyongera. Kandi none igikomeye cyane niko ibidukikije byagiye birushaho kwaduka. Nimwibuke igihe cya Nowa, abantu baragiye barakosa cyane kugeza igihe Imana yavuze ngo aba bantu bamaze gukabya, nta kindi bitekerereza, iherezo rya bose rigiye kugera, imyaka yawo ndayigabanje ngiye kuyigira imyaka 120. Hanyuma icyo gihe Imana ihagurutse umubwirizabutumwa wo gukiranuka witwa Nowa. Igikomeye cyane gitangaje nuko nk'uyu munsi
ubwo abanyabwenge benshi bataye Bibiliya n'ubundi bari gushakisha bibwira ngo impamvu z'imihindagurikire ziri ahandi, nk'uko byari bimeze mu gihe cyo kwa Nowa. Abanyabwenge b'icyo gihe bamuguye nabi. Namwe murareba muri nyandiko mfite aha ngaha, ni amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, cyasohotse muri 2016, kitwereka neza yuko abakomeye, abanyacyubahiro n'abahanga ndetse abantu bose b'icyo gihe nibo bafataga ubutumwa bwiza bwa Nowa yabwirizaga, inkuru yatangaga, bakavuga bati ayo magambo ateye ubwoba, ni amagambo y'Imana agamije gukura abantu umutima, yewe ntidukeneye kuburirwa. Ibintu Nowa yirirwa avuga ni ugutesha abantu umutwe gusa, ni umusaza w'umwaka wirirwa avuga ibintu by'ubusazi. Ibyo bintu niko n'uyu munsi bimeze, kuko abanyabwenge bo mu isi n'abayobozi bo mu isi bavuga iby'imihindagurikire y'ikirere, nuko Bibiliya bisobanura ntabwo bihura. Ni nayo mpamvu n'umuti ubwawo udahura, kandi kubera ko imitekerereze y'abana b'Imana idahura n'imitekerereze yo mu isi, ni nayo mpamvu turaza kureba ko bino bizarangira bivuye mu akarengane k'abana b'Imana, nubwo abantu batazi ko ariyo byerekera cyangwa badashobora kubitekereza. Ikindi gikomeye tugomba kuzirikana ni uko abantu baguye nabi Nowa. Ni abantu bitwaga ko basenga Imana, ariko mu gusenga Imana kwabo bagakoresha ibishushanyo. Murareba hariya kuri aya magambo y'ubururu atubwira ngo bavugaga ko ibishushanyo basenga byabo byagereranyaga ubumana kandi byabafashaga kugira ishusho ibasobanurira Imana. Abo nibo bari nyambere mu kugwa nabi ubutumwa bwa Nowa. Niko n'uyu munsi bimeze. Bavugaga yuko ibyo Nowa yavugaga iyo biba ukuri, abantu b'ibyamamare nk'abanyabwenge b'ingeri zose, abantu bashishoza, ibihangange, baba barabyumvise kandi bakabisobanukirwa. Niko n'uyu munsi bimeze, abantu ntibabyumva. Imihindagurikire y'ikirere kandi bitangaje, reka mbabwire bavandimwe, nagira ngo mbabwire yuko imihindagurikire y'ikirere uko yakomeje kugenda ikomera cyane, ni nayo yatumye hubaka umunara wa Babeli. Ikirere kiratangaje, ntabwo nakitesha kukivugaho, kuko n'uyu munsi kiri kubakwa, kino gukorerwa buriya muri kiriya gihugu cy'Ubwongereza, ntabwo gitandukanye na Babeli y'uyu munsi. Nimurebe namwe uko ijambo ry'Imana rivuga, itangira igice cya 11 umurongo wa mbere kugeza uwa 9, mufate biragizanye mujye kuhasoma. Ntabwo ndi gusoma iyo mirongo yose, ariko nibwo reka nsome kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 2, hanyuma twumve icyo umwuka w'ubuhanuzi aduhishurira ku mpamvu nyamukuru yatumye umunara w'Ibabeli wubakwa, ari naryo zina rya Babuloni y'iki gihe, cyangwa se Babuloni mu bundi buryo. Kugira ngo mwumve ko ari Babuloni ivugwa, murajya gusoma Daniyeli igice cya mbere umurongo waho wa mbere n'uwa 2, murasanga yuko Babuloni nanone ni Shinari, kimwe nuko tugiye kuri abantu bagiye kubaka umunara w'Ibabeli ko bawubatse mu kibaya cyitwa Shinari. Reka dusome itangiriro igice cya 11 umurongo wa mbere kugeza 2, twumva uko havuga. Haranditse ngo iyo isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe, bagenda berekeye iburasirazuba, babona ikibaya kiri mu gihugu cy'Ishinari, barahatura, hanyuma babwirana kubaka umudugudu wa Babeli. Umva abavandimwe, umwuka w'abantu araduhishurira impamvu yatumye umudugudu wa Babeli wubakwa. Nta yindi mpamvu yabiteye keretse imihindagurikire y'ikirere. Reka dusome twumve. Baravuze ngo abantu bari batuye mu kibaya cy'Ishinari ntabwo bizeraga isezerano ry'Imana ryavugaga yuko itazongera kurimbuza isi umwuzure. Dore amatsinda abiri yubatse umunara w'Ibabeli. Abambere bari abantu bakomokaga kuri Nowa, ariko bari bamaze guhakana Imana burundu, ku buryo bavugaga ko Imana itabaho. Bakavuga ko nubwo umwuzure wabayeho bo ntibawuhakana, ariko umwuzure watewe n'impinduka zaje mu mikorere y'ibyaremwe. Abo ni bamwe mu bubatse umunara w'Ibabeli. Aba kabiri ni abizeraga isumba byose, ariko noneho bagashidikanya yuko itazakomeza isezerano ryayo ryo kutazana umwuzure, maze nka Kayini baragenda bagomera Imana. Umugambi umwe wo kubaka umunara w'Ibabeli kwari ukugira ngo niba habaho undi mwuzure batazagira icyo baba. Murabona yuko imihindagurire y'ikirere batekereza ko ishobora kuzongera kubaho iri mu mpamvu zatumye umunara w'Ibabeli wubakwa. Si ibyo gusa, murabona ko byatewe n'ubwibone
kandi bavuga ngo bazadukomokaho nabo bazabone ko hari ikintu twabakoreye. Ikindi gikomeye cyane nagira ngo mabwire ko umwuka w'ubuhanuzi adutangariza neza yuko umunara wa Babeli burya ntawe wari utandukaniye na oni y'uyu munsi. Umva uko byanditse, baranditse ngo Imana yari yabwiye abantu gutura ku isi yose, ariko abo bubatsi ba Babeli biyemeje kuguma hamwe bagakomera bakagira ubwami buzategeka isi yose, nuko umudugudu wabo ukazaba umurwa mukuru w'ingoma y'isi yose. Abazi icyongereza mwabireba, bavuze ngo bagombaga ari kuba ari community united in one body, bakaba ari monarchy kandi bakazakwira the whole earth, kandi umujyi wabo cyangwa their city ikazahinduka universal empire. Babo bantu rero ni abantu batangiye kubaka umunara w'Ibabeli. Buriya ntabwo utandukanye n'iby'uyu munsi tubona. Umva mbabwire bavandimwe, nimugende murebe uko muri Egiputa byagenze, ibyago byahateye uko byari bimeze mbere yuko Abisirayeli bataha, ntabwo byari bitandukanye cyane n'imihindagurikire cyo no kwangirika kw'ibidukikije. Nimugende mwige ibyabaye mu gihe cya Ahabu na Yezebeli mu gitabo cy'Abami, mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 16, icya 17 n'icya 18, murasanga neza yuko n'ubundi imvura yamaze imyaka 3 n'igice itagwa. Ibyo muzabisoma muri igice cya 25 na Yakobo igice cya 5:17. Kandi gitangaje, haba muri Egiputa, haba mu gihe cy'Abisirayeli, mu gihe cya Ahabu na Yezebeli, ikibazo cyose bagendaga bagishyira ku bwoko bw'Imana. Muri Egiputa bashinje Mose ko ari wabiteye, ubwo ni kuva igice cya 7. Hanyuma muri Isirayeli bashinje Eliya. Ijambo ry'Imana yatubwira mu Hanuzi n'Abami igice cya paje 65 haranditse ngo Yezebeli yanzwe rwose kwemera ko amapfa ari igihano giturutse ku rubanza rw'Imana, kubwo gutsimbarara ku cyemezo cye cyo gusuzugura Imana yo mu ijuru. Yezebeli ndetse n'Abisirayeli hafi ya bose bafatanije kwamagana Eliya ko ari we ntandaro y'akaga kose barimo. Mbese Eliya yari yararwanije imisengere yabo. Yezebeli yibwiraga yuko wakwikiza Eliya umujinya w'ibigirwamana byabo wahosha, bityo n'akaga barimo kagashira. Uko niko bigiye kuzagera mu minsi iri imbere. Bavandimwe, murebye neza, Bibiliya itubwira neza yuko nta gihe imihindagurikire itazigera ibaho, ndetse uko byabaye cyane niko bizakomeza kuba. Iyaba n'abayobozi bo mu isi babyumvaga, batarataye ibyanditswe byera, babasha kumva neza, ntibayoborwe n'amarangamutima cyangwa iby'abahanga bavuga gusa, birengagije iki gitabo cyera. Niyo mpamvu dukomeza kuvuga ngo ubu Protestant bwarangiye buracyakomeje. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga yuko amateka azisubiramo. Aya masomo nifuza ko tuyasoma kugira ngo nibura umuntu agira ibitekerezo mu mutwe uko ijambo ry'Imana rivuga, hanyuma twigira imbere twihuta. Umva uko handitse mu gitabo cyitwa Yeremiya igice cya 5 umurongo wa 23 na 25, batubwira neza yuko ubwoko bw'Imana bwacumuraga, imvura y'umuhindo n'iy'itumba byarahagararaga. Ibyo byabaga mu buryo bwa mwuka, yewe bikaba no mu buryo bw'umubiri. Bakabura imvura y'umwuka mu buryo bw'iyobokamana, bakabura n'imvura y'umubiri mu buryo bw'imvura isanzwe. Iyo dusomye muri Yeremiya igice cyaho cya 4 umurongo wa 23 kugeza 26, hari amagambo ahavugwa. Haranditswe ngo nitegereje isi mbona idafite ishusho kandi iri mu busa, n'ijuru naryo nta mucyo rifite. Nitegereje imisozi miremire mbona itigita, ndetse n'iyindi yose nayo inyeganyega. Nitegereje mbona nta muntu uhari, n'ibisiga byose byo mu kirere byahunze. Nitegereje mbona ahantu hari uburumbuke, harabaye ubutayu. N'imidugudu yose yasenyukiye imbere y'Uwiteka. Ibyo ntabwo bitandukanye n'ibyo turi kumva uyu munsi. Hanyuma Yesaya igice cya 24 umurongo wa 1 kugeza 5, 19 na 20, mwumva uko handitswe. Haranditswe ngo dore Uwiteka ahindura isi umwirare, arayiraza arayubika, atatanya abaturage bayo. Ibizaba kuri rubanda bizaba no ku mutambyi, ibizaba ku mugaragu bizaba no kuri shebuja, ibizaba ku muja bizaba no kuri nyirabuja, ibizaba ku muguzi bizaba no ku mutunzi, ibizaba kuguriza abandi bizaba no kugurizwa, ibizaba kuguriza inyungu bizaba no kwishyura. Isi
izanyagwa ihinduka umwirare rwose, kuko Uwiteka ari uvuze iryo jambo. Igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge, isi icitse intege ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege. Ni nayo mpamvu ya COP 26, kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo kuko bacumuye amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka. Nicyo gitumye umuvumo utsemba isi n'abayibamo bagatsindwa n'urubanza. Nicyo gitumye abaturage b'isi batwika hagasigara bake. Isi iramenetse, isi irayaze, isi iranyeganyejwe cyane. Isi izadandabirana nk'umusinzi kandi izanyeganyezwa nk'ingando. Igicumuro cyayo kizayiremerera kandi izagwa ye kongera kubyuka. Y'abanyamadini bacu birirwa bavuga gutyo, bakagombye no kuvuga ibijye bakabimenya. Hanyuma ikintu gikomeye tugomba kuzirikana iki ngiki ni uko ibintu bitangaje, abubahiriza amategeko y'Imana nibo vuba bidatinze bagiye kuzaregwa ko ari bo ntandaro y'ibi byose biri kubaho. Babyemera batabyemera niko amaherezo bizagenda. Umva bavandimwe, amateka atubwira neza yuko ibi bintu byabayeho. Muzajye gusoma mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa, gitabo cy'Umwuka w'Ubuhanuzi, paje ya 301. Paje ya 301 muzasanga neza yuko umujyi wa Roma wigeze gutwikwa, kandi utwitswe na Nero. Amaze kuwutwika, abakristo nibo babeshyewe ko bawutwitse, maze batangira kwicwa, akarengane kabadukamo. Ni icyiciro cya 46. Hanyuma kandi akarengane none kakomeje kubaho. Iyo musomye mu ntambara ikomeye paje 32, aya magambo yongeye kuyasoma. Bavuze ko idini rya gipagani rifatanije na leta barenganyije abakristo. Babajijije iki? Haranditswe ngo ibyorezo byabigizemo uruhare rukomeye. Imbaraga z'isi n'iz'ikuzimu bafatanije hamwe barwanya Kristo binyuze mu kurenganya abayoboke be. Abapagani babonye hakiri kare ko ubutumwa bwiza nibutsinda, insengero zabo n'intambiro zabo bizasenywa. Niyo mpamvu bakoresheje imbaraga zabo zose kugira ngo bakureho ubukristo. Umuriro w'akarengane warakongejwe. Abakristo baregwaga babesherwa gukora ibibi byinshi bikabije, kandi bakavugwa ko aribo bateza amakuba nk'inzara, indwara z'ibyorezo ndetse n'imitingito, bitewe n'uko bari banzwe cyane n'abantu bose kandi bakabakekaho ibibi. Abantu bahoraga biteguye kugambana izo nzirakarengane kugira ngo bibonere indamu, bakabacira urubanza babashinja kwigomeka ku butegetsi, kuba banzi b'idini, ndetse bakaba ari nabo ntandaro y'ibyorezo byibasira abantu. Ibi ngibi kuko ari amateka, nta gushidikanya azisubiramo. Namwe nimugende musome intambara ikomeye, paje yaho ya 414 murasanga uko bimeze. Ahangaha bagiye gushyiraho paje, ariko nanone mu ntambara ikomeye muri iki cyiciro cyitwa intego z'ubupapa, aho bavuze yuko abantu benshi, hari igihe papa yigeze gutegeka ko abantu bagomba kubahiriza itegeko ry'icyumweru, kuko kutabikora biteza ibivumo. Mu ntambara ikomeye baranditse ngo ni umuvumo, ariko nanone mu gifaransa bavuze ngo ni great calamity, cyangwa ibyago bikomeye. Kandi bavuga neza yuko abatubahirizaga itegeko ry'icyumweru bagakora kuri uwo munsi bakubitwaga n'inkuba. Ibyo ni ibiza. Umva bavandimwe mbabwire, iyo mwitegereje neza, Bibiliya itubwira neza n'Umwuka w'Ubuhanuzi ko ibyo nibiba mu minsi igiye kuza niduhagazemo, bazabeshyera abana b'Imana. Umva uko byanditse, paje ya 114-15, haranditse ngo Satani nanone akorera mu biremwa kugira ngo yigarure abantu benshi batiteguye, yiyigishije amabanga y'imibereho y'ibyaremwe, kandi akoresha imbaraga ze zose gutegeka ibintu byose mu gihe cyose Imana ibimwemereye. Igihe yereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zose, azateza indwara z'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirorero n'amatongo bisigara ari amatongo n'ibidaturwa n'amagingo aya ari ku murimo we. Satani arateza impanuka n'ibyorezo mu nyanja no ku butaka, umuriro wa kirimbuzi, umuraba ukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishuheri, ku burepfo na ruguru, ibishyitsi hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi. Imbaraga ze ziri ku murimo. Yari ku mwero w'ubutaka, maze inzara n'ubwihe bigakurikiraho.
awumanya umwuka wo mu kirere, maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Mu ntambara ikomeye dutunze y'ikinyarwanda baravuze ngo bakarimbuka, ariko mu y'umwimerere y'icyongereza bavuze ko barimbuka bazize icyorezo. Niyo mpamvu ari amagambo nayongeyeho. Hanyuma rero icyo tuvuga ni ikihe? Ntabwo muri make, ntabwo amateka tubwira byo gusa ko uko ibihamya dufite byo mu mateka binatwereka neza yuko kugira ngo ibintu byose bibashe kubaho, umva, Satani azashyira ubusobanuro budasobanutse ku bintu biriho kugira ngo babeshyire abana b'Imana. Niko handitswe ko bizavugwa ngo umushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko bakorera Imana aribo bateje ibyo byago, kandi itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja abubahiriza amategeko y'Imana ko aribo nkomoko y'ibyo byago byose, bahore babahindura abagome. Hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato yo ku cyumweru dimanche. Kubw'ibyo icyo cyaha cyateje ibyorezo kikazahagarara, ari uko umunsi wo ku cyumweru umaze guhatirwa abantu bose, kandi ko abakomeza gushyigikira itegeko rya kane baba batesheje umunsi w'icyumweru icyubahiro cyawo, ndetse ko bahungabanya umutekano w'igihugu kuko bakibuza umugisha w'Imana bakadindiza ubukungu. Umva abavandimwe, ngo n'abahamya n'abanyamadini bazabivuga nk'uyu munsi niko biri kugenda. Umva, muri ibi bihe bikomeye gutya, amadini agomba kwihuriza hamwe uko byagenda kose. Nibyo turi buze kureba mu mwanya uza kuza twigira imbere. Bavuze yuko amadini azihuriza hamwe, ubupagani, ubugaturika n'ubuprotesitanti nibamara kwihuriza hamwe bazabona gutegeka ba perezida bose bo mu isi n'abayobozi b'umuryango w'abibumbye. Ayo magambo twayabwiwe ko azabaho tuyasomye mu Byahishuriwe igice cya 17 yewe n'icya 16. Hari amagambo arahari, mujye gusoma Bibiliya ariko dusoma amagambo makeya. Iyo dusomye mu gice cya 16 handitse amagambo akomeye cyane, umurongo wa 12 kugeza 14 haranditse ngo marayika wa gatatu asuka urwabya rwe mu ruzi runini Ufurate, amazi yarwo akamira kugira ngo inzira y'abantu baturuka iburasirazuba yitegurwe. Nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa k'umuhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu isa n'ibikeri, kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza, igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara ikomeye ku munsi ukomeye w'Uwiteka, cyangwa mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Uwiteka. Umva abavandimwe, abafite cya gitabo dufite cy'Ibyahishuwe na Daniel gisohotse vuba, ya verisiyo ya vuba ya 2019, mujye gusoma ku ipaje ya 521, murasanga batubwira neza yuko iyo myuka y'abadayimoni igomba kuzategeka abami bose bo mu isi. Ni imbaraga zizaturuka hehe? Baranditse ngo inkomoko y'imyuka yerekana ko izakorera mu migabane 3 ikomeye y'amadini abantu babarizwamo, ashushanywa n'ikiyoka, inyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma, cyangwa se mu yandi magambo ubupagani, ubugaturika n'ubuprotesitanti bwahakanye kwizera kwabo. Ahangaha rero n'itorero ryacu naryo nirititonda, umugabane munini wabo nawe uzaba ufite imyuka y'abadayimoni, kuko nibihakana kwizera n'ubundi ko bizagenda. Umva ukuntu bavuze ko bizagenda. Bavuze ko iyi myuka itatu isa n'ibikeri, cyangwa se aya matsinda atatu, abaprotesitanti, abapagani n'abagaturika, ngo bazagenda bihurize hamwe, hanyuma bategura inzira yo gutegeka amahanga, kandi ngo bazatera abategetsi bo mu isi kwakira inyigisho zabo nk'izifite ubutware buva ku Mana, ndetse n'ijambo ryabo rizafatwa nk'amategeko. Yaba mwazirikanaga igitabo cyasinywe ejo bundi, ibyo byaba bikomeye cyane. Hanyuma uyu ni umuburo ukomeye kuri twebwe. Ibyahishuwe 16 umurongo wa 15 haranditse ngo dore nzaza nk'umujura, hahirwa amaso akarinda imyenda ye. Ari niwe twakomeje kwiga, kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe, cyangwa se ngo hahirwa uzaba yarabaye maso akarinda imyenda ye ubwo yabonaga imbaraga z'imyuka y'abadayimoni ziri kwihuriza hamwe. Niko muri cyo gitabo paje 522 havuga. Aya ni amateka rero twavugaga. Hanyuma icyo tugiye kureba twihuse ni kopo ya 26 isozwa ry'ubuhanuzi. Icyo nashoboye kwandika ahangaha
naranditse ngo kope ya 26 kuremwa kw'igishushanyo cy'inyamaswa karundura. Kubera iki? Kubera yuko muri kope ya 26 nk'uko ya 21 byagenze, papa yabigizemo uruhare rukomeye cyane kugira ngo iyo kopi ibashe kugera ku myanzuro yabo. Niyo uyu munsi niko imeze. Umva igitangaje gikomeye, ni mujye kureba kuri iriya link dufite, murasanga neza yuko abayobozi baherutse kuvuga ngo dusigaje iminsi mike, kandi iyi kope ya 26 niyo mahirwe ya nyuma dufite yo kugira icyo dukora. Kandi ibi bikavugwa n'abayobozi bo mu nzego za leta n'abayobozi bo mu nzego z'idini. Umva, biherutse kuvugwa n'abayobozi batatu bari bataranye, turaza kubareba hasi, bavuga ngo it is the last chance to act meaningfully to halt global warming before it is too late. Nayo ni amagambo bavuze mu Cyongereza, ariko mu Kinyarwanda nuko bivuze ngo niyo mahirwe ya nyuma dusigaranye yo kugira icyo twakora. Ibyo niko byavuzwe muri abantu. Kandi na Guterres cyangwa umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye, hari ku itariki ya 13 niba ndibuka neza z'ukwezi kwa 18, usigaje imyaka 10 gusa cyangwa imyaka 11, ubundi sikagwa mu kaga itazigera yivanamo. Ni mureba ngaha abavandimwe, kugira ngo abantu batagira ngo wenda ni ibintu biba bihimbye. Hariya hasi hari aho wajya gushakira kiriya gikorwa. Ibi bintu byakozwe ejo bundi ku itariki ya 4, kandi abanyamadini bose bari bahuye. Uriya mugabo ni ubayoboye bose, ari gusinya urwandiko abandi bose bari bamaze gusinyaho, kugira ngo barwohereze ruzabe ruri kuvuga rutegeka abami bo mu isi uko amaherezo agomba kugenda, imyanzuro igomba gufatwa muri kopu. Uyu ni umugabo warimo gusinya, kandi igihe basinyaga nanone bamaze gusinya barangije, igihe basohokaga bakoze igikorwa gikomeye cyane. Amagambo tubaza kuyagarukaho mu mwanya uza kuza twigira imbere gatoya, kuko icyo basenze uwo munsi imana yabo yari igiti. Murareba ko n'ubundi uyu mugabo ni uri gusukaho ibitaka n'abandi bose bakamukurikira. Umva bavandimwe mbabwire, biranditswe ngo uruguma rw'inyamaswa nirujya gukira, abari mu isi bose bazayikurikira bayitangarira. Kandi kuko bizaba ari mu gihe cy'intambara yo kurwana ibindi bintu, nk'uyu munsi turi kurwana n'imihindagurikire y'ikirere, bazavuga ngo ninde wabasha kurwana inyamaswa no kwitsinda. Ibyashu igice cya 13 umurongo wa 3 n'uwa 4. Nimwitegereza aha ngaha, aya ni amagambo aba bagabo batatu bavuze. Abagabo mubona rero niba abaprotestani bataye kwihakana kwabo. Uyu ni umugabo umwe, uyu ni Papa Francis, murabona hagati hariya. Uriya w'imoso bwanjye nimo ndeba nuwo bita nuwo orthodoxe witwa Barutolomayo. Hanyuma uyo ko ruhande ni umwangirikani wo mu Bwongereza witwa Justine, ubwo aba mu Bwongereza n'ahandi muramuzi. Aba bose basinye itangazo ejo bundi, mureba hasi uko babivuga. Barimo bategeka abaperezida bababwira ngo nyamuneka muri kopu ya 26 mugomba gutegera amatwi isi iri gutabaza, mugomba kugira ikintu mukora mu maguru mashya. Umva abavandimwe mbabwire, iyo mwitegereje neza mukareba iterabwoba riri muri ibi bintu, nta muntu n'umwe udahungetwa. Umuntu wese ajya muri iriya nama ari kuvuga ati nzatanga iki, nzatanga iki, nzatanga iki. Niyo mpamvu mwumva buri gihe bari gushaka raporo bazatanga, kuko kujyaho nta kintu ufite baguca amazi. Niyo mpamvu rero uyu mugabo w'i Roma, igihe kopu ya 21 yabaga, yari yibereye mu bindi bihugu, ariko arababwira tuva mabwire rero, ni mudafata imyanzuro ukwiriye uyu munsi ntabwo bizigera bigerwaho n'umunsi n'umwe. Icyo cyatumye kopu ya 21 bayisinya nk'abari ku gitutu. Haranditswe ngo the world is near suicide on climate change, it is now or never. Cyangwa se isi iri hafi kwishyira mu kagozi, ni mudafata umwanzuro uyu munsi ntibizigera bibaho. Uwo ni papa urimo kwivuga, amakuru nari hariya. Hanyuma kuko akeneye amaboko rero, murareba hariya ariyo yose ni amadini yose yihurije hamwe. Aya magambo ibi bintu murimo mubona ngaha, hari ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 8 kugeza ku 23. Icyo gihe aya madini yose mubona yihurije hamwe, murabona ni abapagani
ngo n'abakirisitu uriya musaraba uvuga abakirisitu, biriya bimenyetso byose muri warani by'ubupagani bihuriza hamwe ngo barashaka icyiza rusange cyitwa amahoro n'ibindi byose bijyanye nabyo. Abantu biga Bibiliya muzi neza yuko icyiza rusange kivugwa ari itegeko ry'icyumweru. Aha rero murabona neza yuko nk'uko twahoze tubivuga, murabona ko ikiyoka, umuhanuzi, inyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma cyangwa se ubupagani, ubugaturika n'ubuprotestani bihuje cyane, bahuza imbaraga mbere y'uko kopu ya 26 igera. Biratangaje ko bavuze ngo ibyanditswe byari bivuga ngo nibamara kwihuriza hamwe bazategeka abami bo mu isi. Kugira ngo utegeke abami bo mu isi rero nta handi wababonera keretse aho bakunda kuvugira cyane nko mu muryango w'abibumbye. Umva andi magambo akomeye cyane dushobora kubona aha ngaha ni ayahe. Nuko nanone twabonye yuko kugira ngo kopi ya 26 igere, ibi byose barabitubwiye, Roma igomba kuba ariyo igenzura inzego zose z'ubuzima, ari uburezi, ari ubukungu, ari ubuzima, imibanire y'abantu n'abandi, iyobokamana, byose biri mu maboko ya Roma. Ubwo se hari umunsi mutigeze mwumva icyo twita frateri tuti? Abavandimwe banjye ntibabivuzeho, ariko hari icyo batavuze birashoboka, icyo twita ubukungu bwa Faranswa cyangwa se economy of Francisco. Ni ibintu byatangajwe itariki ya 25 z'ukwezi kwa 10. Hari ikindi gikomeye cyane kidakunda kuvugwa, amasezerano mpuzamahanga ku burezi, icyo bita Global Compact on Education, yasinywe ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 10. Ibi byose ni ibigaragaza neza yuko Roma niyo iri gutegeka inzego zose z'ubuzima. Hanyuma ikintu gikomeye cyane tugomba kuzirikana ni ikihe? Nuko n'uyu munsi aka kantu ko muzajya kukareba, abafite umwanya, iyi link muzayigeho, yanditswe ngo ni the Catholic petition, cyangwa se n'ugusaba ubusabe. Barimo basinya ubusabe n'ubu baracyabusinya. Ubwo busabe bwitwa ngo ni Health Planet, Health People mu mwaka wa 26. Umva abavandimwe, murebye neza muri iyi foto ivuga byinshi, mwitegereza aha ngaha uko bimeze. Uyu ni umwuka uzaba uri kuyobora imyaka igiye gukurikiraho. Mwitegereje aha ngaha hasi, aha hantu hari icyatsi kibisi, baravuze ngo ni Health Planet cyangwa umugabane, umubumbe ufite ubuzima n'abaturage bafite ubuzima. Kandi baravuga ngo uru rugo rwacu rugomba kuba urugo rwiza. Baranavuga batuva kandi umuryango w'abibumbye ugiye guteranya inama ebyiri. Aya ni amahirwe dufite tutakwitesha kuko ntitwazongera kuyabona. Baravuga beruye batumva, igihe kopu ya 21 yateranaga twari turi ku ruhembe rw'imbere, abantu baradusetse bavuga ko ntacyo tuzageraho, ariko nk'uroho mutagatifu aradufashije tubigeraho, na 26 tuzabitegeka kandi bizagerwaho. Mujye gusoma uko byanditse kuri ruriya rubuga, niko byanditse. Hanyuma ikintu gikomeye cyane nuko n'uyu munsi mbere y'uko kopu ya 26 igera, nta mutegetsi n'umwe utaragiye kureba papa, kandi by'umwihariko babategetsi bavuzweho mu nyandiko zera ku munsi umwe ubutware bwabo bazabuha papa akaba ari uyobora. Ayo magambo yanditswe mu Byahishuwe igice cya 17 umurongo wa 12, haranditse ngo ya mahembe 10 wabonye niyo bami 10 batarima, ariko bahabwa gutegekera hamwe na ya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe. Abo bahuje inama baha ya nyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo. Bavandimwe, uyu mugabo muri kubona hariya ni Kelly, John Kelly, niwe ushinzwe ibyerekeranye n'imihindagurikire y'ikirere muri Amerika. Uyu nguyu yaje kureba Papa Francis ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 5 2021. Yaramubwiye ngo ni wowe wenyine ufite ijwi ryavugwa, abaturage bo ku isi bakakumva, maze bagategeka abayobozi babo kubaza ibyo tubasaba. Uwo siwe wenyine wagiye, hagiye n'umuyobozi, umuperezida wa komisiyo y'ubumwe bw'ibihugu by'u Burayi. Uwo nawe yagiye kureba papa ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa 10 kwa 5 21. Aya ni amafoto murayareba. Uriya mugore ahagarariye u Burayi, afatanye mu biganza na papa, amubwira ati niwe ushoboye, niwe tuzaho ubutware, niwe ugiye kuyobora ibintu byose.
uriya wo ku ruhande ni Kerry, uriya ahagarariye Amerika. Mwebwe ngo Amerika nifatana mu biganza na Roma bizaba byakomeye. Ubu se ni muri kona imbere y'amaso yacu. Hanyuma ikintu gikomeye cyane rero ni ibyabaye ejo bundi ku itariki ya 29. Byaravuzwe, nta hantu bitavuzwe, yuko mbere yuko kope igera, kope ya 26, umuntu wa mbere wagiye kureba papa ni perezida wa Amerika Biden. Uwa kabiri babonanye ni perezida w'Ubufaransa uwo bita Macron. Aba bantu bose ibyanditswe byera bivuga ko bazarenganya ubwoko bw'Imana mu minsi ya nyuma. Niko byanditswe, nta muntu turengaje, nta muntu tubekeye. Ibyasho igice cya 11 umurongo wa 7, ibyasho 13 umurongo wa 1 n'uwa 2, 11 na 12, aho asatubwira neza iby'inyamaswa yaturutse ikuzimu, iby'inyamaswa ituruka mu butaka n'iby'inyamaswa ituruka mu nyanja, ko zose zisihuriza hamwe zigategeka isi yose kandi zikazarenganya ubwoko bw'Imana. Umva abavandimwe, ibi bintu byose biri kwa mu maso yacu. Ibi murabireba, ntabwo bitinda uko maze kubisobanura. Hariya yari kumwe na papa bafatanye mu biganza, ibyo bari gucura ubwo ni ibyabo. Hariya yari kumwe na Macron, na Macron hasi ari kumwe na papa, ariko byo ntabwo ari ibyejo, nibyo mu minsi yashize muri 18. Ni ukwereka isano bafitanye n'imigambi bari gucura y'uyu munsi. Umva abavandimwe banjye mbabwire, ibi bintu ntabwo bisanzwe. Ikintu gikomeye ni inama nyinshi zayobowe na Kiliziya mbere yuko kope ya 26 igera. Ibi byaravuzwe ko bizabaho. Iyo dusomye muri Yesaya igice cya 27 umurongo wa 13, hari ikinama bavuze zizabaho mbere yuko Babuloni rimbuka. Mujye kuhasoma Yesaya 27 umurongo wa 13, haranditse ngo, umva, baranditse ngo inama zawe nyinshi zirakuruhije, kandi baravuga ngo abaraguza ijuru n'abaraguza inyenyeri n'abahanura ukwezi kubonetse bakavuga ibizaba, nibahaguruke bagukize ibizakubaho. Bavugaga Babuloni igiye kurimbuka. Ese igice cya 8 umurongo wa 9 kugeza wa 10 baravuze ngo nimwiyunge ariko muzavunagurika. Umva abavandimwe, nimurebe tutagiye mu bintu byinshi, inama yabaye ku itariki ya 12 kugeza ku ya 14 z'ukwezi kwa 9 irivugira. Haranditswe ngo nimurebe ukuntu iteye. Ni y'amadini akomeye akomoka muri bya bihugu 20 byari biteranye ejo, bikaba byasoje inama zabo uyu munsi. Igihe bateranaga, hateranye abanyamadini. Noneho abanyamadini bateranye, inyandiko niriya. Hari umuvandimwe wigishije ku mugoroba avuga yuko inama yabaye ya Vatikani ya 2 yari igendereye guhuza amadini akaba idini rimwe. Murebe iriya nyandiko iri hano, iravuga ngo time to heal peace among cultures, understanding between religions. Akaba ari ibintu byabaye ku itariki ya 12 kugeza ku ya 14 z'ukwezi kwa 9. Baranditse ngo rero ni igihe cyo gukiza amahoro hagati y'imico itandukanye, ubwumvikane mu madini. Igitangaje kandi kinababaje, muzajye kureba ibintu biri aha ngaha, ni uko umuntu watanze icyo kiganiro gikomeye cyane kuri ibyo cyavugaga ngo ironda koko ubuyobozi bw'amadini mu gushaka ubwiyunge ari umuyobozi umuyobozi w'itorero, umwe mu itorero ryacu witwa Ganuni Diop. Muzajye kubireba. Aba bantu bose bari mu nzira ibaganisha kurimbuka ntibatihana. Umva ikintu gikomeye cyane, Babuloni igeze ku rwego rw'uko imaze kubakwa byuzuye. Nagira ngo mbabwire yuko imyubakirwe ya Babuloni muri iyi minsi ntago bayise Babuloni, ahubwo bayise ihema rya Aburahamu. Ihema rya Aburahamu ni mwitegereza aha ngaha. Ibi ngibi byabaye ku itariki ya 1 kugeza ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 9 kugeza ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka turimo. Bavuze rero ko bari mu gihe cyo kwibuka umuremyi n'ibyaremwe, ibyo bita season of creation. None bavuga yuko ihema rimaze kubakwa ari urugo rwa twese. Nimurebe namwe aba bantu bamuzaniye ihema,
bano bantu ngo nicyo twita Laudato Si movement. Iririya hema bavuze ko ari we mwubatsi waryo ukomeye cyane. Uku niko Babuloni yubatse imbere y'amaso yacu tubibona. Igitangaje ni uko impuzamadini ifite inteko ishinga amategeko yitwa the Parliament of World Religions. Bavuze beruye yuko papa niwe mwubakisha wemewe wahagurukijwe n'Imana kugira ngo babashe kubaka inzu ya data iri kugwa. Babivuze mu ndimi z'amahanga, baravuga ngo Francis, go and repair my house which as you see is falling into ruin. Cyangwa se Francis, genda usa n'urugo rwanjye dore nawe urareba rwamaze guhinduka umusaka. Umva abavandimwe mbabwire, niko byanditse ngo ikizaba kiri guhagurutswa ni Roma izaba iri kwisana. Intambara ikomeye page 409 mujye kuhasoma. Ikintu gikomeye cyane mbabwira rero nuko kope ya 26 na mbere yuko iba ku itariki ya 4 bya bindi nababwiye bari gusenga itaka cyangwa se bari gusenga isi. Iki kintu cyabaye cyari cyahuje itorero cyangwa idini na siyanse. Muzajye gusoma intambara ikomeye page 493 bavuze ko siyanse nimara kwihuza n'iyobokamana icyo gihe imyuka y'abadayimoni zakora bitangaje. Namwe nimurebe abanyamadini bari aho ngaho ni bande. Hari umuvandimwe wabivuze witwa Jean Paul, ariko reka mbisubiremo aha ngaha. Abasimye iyo nyandiko iri gusomerwa izasomerwa muri kope ya 26 ngaba n'abakirisitu bari bahagariwe na papa, bahagariwe na wa mwangirikane witwa Justine Welby, bahagariwe n'umugabo witwa Barutolomayo, ariko nanone andi madini ahagarariye ikiyoka ngaya ni Ubuyisilamu, ni Ubuyuda, ni Ubuhindu, ni Ubusiki, ni Ubudisiti, ni Ubukonfisiyanizme simbazi, ni Abatoyizme, ni Abazoroastrianisme, ni Abajenizme. Bara bose n'amadini tutazi, bara bose bihurije hamwe bandika inyandiko bayihereza perezida uzaba uyoboye kopu, bati nyamuneka ngaho tujyanira inyandiko nugera muri kopu ya 26 uzavuge ngo uku niko abanyamadini bategetse. Niba ibyo atari ikiyoka n'inyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma, imyuka y'ibikeri imeze nk'iy'abadayimoni iri kujya gutegeka abami bo mu isi, byaba ari ibiki? Bana b'Imana, ni igihe cyo guhagarara mushikamye. Nimurebe icyasengwaga ni isi, ntabwo ari umuremyi. Ikindi kandi cyane gikomeye ni uko bavuze ngo iyo twageze ku kibazo cy'imihindagurikire y'ikirere, iby'amasengesho mu byihorere mu byibagirwe. Murebe aha ngaha, iyi link muzajye kuyisomaho, ni amakuru yizewe. Baravuze ngo when it comes to climate change we need to look earthward not to heavens for solutions. Cyangwa se ngo iyo byageze mu mihindagurikire y'ikirere mureba hasi ntimureba hejuru, kuko hasi niho hari ibisubizo. Baravuze ibintu bitangaje ngo nimurebe namwe isi nta kundi iratugaburira, ikatugaburira ititangiriye itama. Natwe nk'abantu rero dukeneye kuyitaho tutitangiriye itama. Icyo dusabwa ni kimwe, ni tuyihe ikiruhuko cy'isabato mureke ibintu bigasubirana. Murebe hariya biranditse, itegeko ry'icyumweru twarigezemo, ariko abantu baracyamangamanga. Nimwitegereze namwe, isi ntabwo ikiri mu biganza by'Imana, ahubwo bamaze kuyishyira mu biganza by'abantu. Nimwitegereze, ikiganza kimwe gifashe umubumbe, ikindi kiganza gifashe igiti n'inyamaswa. Aba ni abayobozi b'amadini bari kuvuga ko isi bayifashe mu biganza byabo. Abo ni bantu ki? Umva abavandimwe, amagambo ajya gusa n'ari gusoza kugira ibi bintu bikomeye cyane. Nimwitegereze namwe, kugira ngo iyi kopu ya 26 nimara kurangira, ariko mbere y'uko igera, baravuze ngo Kiliziya Gatulika yatangiye amasengesho y'iminsi 40. Ayo masengesho y'iminsi 40
bayatangiye ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 10 bazageza ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 11, kandi ngo uwo munsi bazashinga urufatiro rwitwa Laudato Si Action Platform, cyangwa se urufatiro rwa Laudato Si. Ibi bintu birakomeye cyane kuko ngo uru rufatiro rugomba kumara imyaka 7 twese tugenda. Igitangaje ni uko bavuze ko urufatiro nirujya gusoza akazi karwo, icyo gihe bazahisi yose itegeko bazahisi yose isabato, umwaka wose uzaba ari isabato. Umva bavandimwe, mugiye kureba mugatekereza neza ukuntu Mose yamaze iminsi 40 ku musozi, icyo gihe ngo agiye guhabwa amabwiriza yo gushinga ubuturo bwera n'amabwiriza azagenga ubwoko bw'Imana. Yamaze iminsi 40 ku musozi. Murabisanga mu Kuva 24:18. Mwareba na Yesu ubwe mu butayu agiye gutangira umurimo we wo kwamamaza agenga ubwami bw'Imana, nawe yamaze iminsi 40 mu butayu. Ni murebe na Roma nka Kirisitu nawe yatangiye amasengesho y'iminsi 40 izasoza ku munsi wa 14 w'ukwezi kwa 11, kandi igashinga urufatiro ruzagenga isi yose. Bavandimwe, turi mu gihe gikomeye cyane. Umva, aka kantu mukitaho karakomeye cyane. Bavuze yuko muri iyo myaka 7 umwaka wa nyuma ni isabato, icyo bise sabatiko iya. Ariko muri iyo myaka 7 bayigabanijemo ibice 3. Muzajye kwiga igitekerezo kirema, muyitangira igice cya mbere n'icya kabiri, muzasanga bariganye imikorere y'Imana. Kuko bavuze yuko iyo myaka 7 abimufate mu mutwe, cyangwa se muzabikurikirana muzabisoma namwe rikirari. Bavuze yuko harimo ibice 3. Igice cya mbere bazakora plan, cyangwa se bazashyiraho igenamigambi, bashaka ibizakoreshwa byose. Hanyuma mu myaka 5 ikurikiraho bazakora ibikorwa nyirizina. Umwaka wa nyuma bazabasoje, maze tugire isabato. Niko Imana yabikoze. Mwirema Imana yari ifite mu bitekerezo byayo umuntu, ariko ntiyamuremye ako kanya, yabanje kumutegurira ibyo azakenera byose. Hanyuma ku munsi wa 6 iramurema, ku munsi wa 7 mu isabato. Uyu nandi Kirisitu tuje ibyangombwa n'abamukurikira. Niyo mpamvu dukwiye gukurikira Yesu. Bavandimwe, iki kintu mukitaho kirakomeye. Natangajwe nuko hari umuntu uherutse kuririmba, ni umudivantiste ngo baza waraguye, yaravuga ngo yavuga ngo ibintu by'igikwe n'ibiki byose. Ni umuntu mwaramwumvise bamwe muri mwe aririmba iby'igikwe. Yavuze ngo hari Nowa w'i Kigali. None murebe na Nowa, ngo ubu hari icyo twita operasiyo Nowa. Aya ni amakuru yatangajwe ejo bundi ku itariki ya 26 z'uku kwezi, ko hagiye gutangira kubaho operasiyo Nowa. Ni murebe namwe operasiyo Nowa ukuntu iteye. Nimwitegereze, inguge ni Laudato Si. Hanyuma ikintu kiri kugwa, ni murebe inzu ahangaha, urugo common cyangwa ya home bavugaga, urugo rwa rusange. Ni murebe akaboko gasa n'ubururu kari gushaka kwarura iyi nzu iri mu nkuge ikaba igiye kugwa. Ni murebe kandi kaboko. Ibintu rero biratangaje kubona bavuze ko iyi operasiyo Nowa ari inyamadini, kandi aya madini azabikora afashijwe na siyanse. Ibi ni ibintu bikomeye cyane. Bavuze yuko Nowa ni umuyobozi w'i Roma, ni papa w'i Roma, niwe Nowa w'iki gihe. Hanyuma Laudato Si ikitwa inkuge, isi yo ikitwa urugo rugomba gutabarwa. Bavandimwe, ni mujye gusoma igitabo cy'ubifuzwe byose, page ya 431 ndabyibuka neza. Mujye kuhasoma. Ndavuga version ya 2010 haranditse ngo abantu bose bita iyi si urugo iwabo bazamenye neza yuko umunsi w'Uwiteka uzabagwa gitumo. Niko banditse. Bavandimwe, ni murebe namwe. Ahangaha biratangaje kubona bari abantu bari muri operasiyo yo twakwita ngo ni operasiyo Nowa. Iyo operasiyo Nowa yakozwe n'ibihugu bitandukanye. Ni murebe hariya, hari abo muri Australia, abo muri Irlande, abo mu Butaliyani, abo muri Kenya, abo muri Nepal, abo muri Peru, abo muri Ukraine,
abo mu Bwongereza, abo muri Amerika, abo muri Zambia, bose bari muri operasiyo Nowa. Iyo operasiyo Nowa ni bwoko ki? Ni ukuzabuza abantu kugura no kugurisha babiba amafaranga, ngo kuko batari kugendana na gahunda za Roma zo kwita ku mihindagurikire y'ikirere. Nimuzajye kubisoma neza, itangazo ryatangajwe ejo muri 26. Hanyuma ikintu cya nyuma tureba gikomeye ni iki ngiki, nuko Imana kuko ejo bundi ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 11 hazashingwa platform cyangwa se uruhimbi rukomeye cyangwa urufatiro rukomeye isi izagenderaho rwa Laudato Si. Igitangaje rero nuko Imana natwe yaduhaye urufatiro rukomeye tugomba guhagararaho. Mwibuke insanganyamatsiko dufite ni muhagarare mushikamye. Urufatiro rukomeye Imana yaduhaye ni urufatiro rwitwa urufatiro rw'abamarayika batatu. Ni mureba ahangaha narabyanditse, ariko mugiye kubisoma mu bitabo cy'inyandiko z'ibanze muzasanga bavuga neza yuko urufatiro rukomeye rw'ubutumwa bw'abamarayika batatu nirwo rufatiro twahawe. Aha iyi platform muyireba ahangaha nyaguye baravuze ngo ni farm platform cyangwa se urufatiro rutajegajega. Ubu rero mwumve neza yuko ubwo Roma igiye gushinga urufatiro rwayo kandi akaba ariko rugiye kuyobora isi yose, Imana irifuza ko n'abana bayo nabo bahagarara ku rufatiro batajegajega. Uko niko bavuze. Igitangaje ni uko abantu benshi kino gihe abayobozi bacu bamwe muri bo batangiye kureka urufatiro. Muzajya gusoma izo nyandiko zose, ntabwo nazibasomera bitewe n'ikibazo cy'igihe. Kimwe cyo muzareba, hari inyandiko yerutse guhita vuba mu minsi ishize, yahise ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 10, ihita ku rubuga rwitwa WW Adventist News. Bavugaga yuko uko abadivantiste bumva ubutumwa bw'abamarayika batatu uyu munsi ngo ni ibintu bipfuye byuzuye ubwoba gusa, bituma iyo babubwirije ngo bavuga ko ayandi madini yose ari abanzi ba. Uwo ni umugabo umwe wabivuze, ni mumureba ahangaha muzamureba, n'ubundi ni wa mugabo witwa Ganuni Dieu. Uyu nguyu we ateje ibibazo bikomeye cyane muri ritore. Ikindi gikomeye cyane ni uko nanone hari ikindi cyigisho muzajye kwikiro gisohotse vuba, nacyo cyitwa Adventist Review Fasting and Prayer for Witnessing, cyangwa se baravugaga ngo ni ubutumwa butatu buheruka bw'urukundo. Ubwo ni ubutumwa bw'abamarayika batatu niko basigaye babwita. Ni ikibazo gikomeye cyane ku buryo basigaye batinya no kuvuga ubutumwa bw'abamarayika batatu mu izina ryabyo, bakavuga ngo ni ubutumwa bw'abamarayika, ubutumwa butatu bw'urukundo. Amagambo ya nyuma rero mvuga n'aya ngaya, ni uko Imana igihe yashyiragaho urufatiro rw'abamarayika batatu ngo ifite ikibazo gikomeye cyane. Ni amagambo muzasanga mu gitabo cy'ivugabutumwa kigisohotse vuba, paje ya 31. Haranditse ngo nabonye uhagaze ahirengeye ku ruhimbi rurerure ateze amaboko, maze arahindukira atunga urutoki muri buri cyerekezo, aravuga ati isi irarimbutse itaramenya amategeko yera y'Imana, kandi abadivantiste umunsi wa 7 barasinziriye. Bavandimwe, ntabwo ari igihe cyo gusinzira, ahubwo ni igihe cyo gukanguka rwose, kuko agakiza katwegereye kurenza igihe twizereye. Amagambo aboneka mu ntambara mu nyandiko z'ibanze, paje 197 kuri cya gitabo cy'ubururu, ariko ni mu cyiciro kivuga uruhimbi rutajegajega, handitse amagambo akurikira ngira ngo nifurize buri wese ko yahagarara neza. Haranditse ngo nabonye itsinda ry'abantu bahagaze birinze kandi bashikamye, batitaye na busa ku bashoboraga guhungabanya kwizera guhamye kw'iryo tsinda. Imana yabareyonaga ijisho ryo kwibemera. Neretswe intambwe 3: ubutumwa bwa marayika wa mbere, ubwa marayika wa kabiri, n'ubwa gatatu. Marayika twari kumwe yaravuze ati hazabona ishyano uzagira akantu na gatakura cyangwa yongera kuri ubu butumwa. Gusobanukirwa ku by'ukuri n'ubu butumwa ni ingenzi cyane. Iherezo ry'abantu rishingiye ku buryo babwakira. Nongeye kwerekwa iby'ubu butumwa, maze mbona uburyo ubwoko bw'Imana bwahuye n'ingorane zikomeye kugira ngo bubwakire. Bari barageze kuri ubu butumwa binyuze mu mibabaro myinshi n'intambara zikaze.
Imana yari yarabayoboye intambwe ku ntambwe kugeza ubwo ibagejeje ku rufatiro rukomeye kandi rutanyeganyezwa. Nabonye abantu begera urwo rufatiro kugira ngo barusuzume barebe ko rukomeye. Bamwe bahise barwurira barujyaho bishimye, abandi batangira kurunenga bifuza ko rwagira ibyo rukosorwaho maze rukabona kuba rutunganye kandi bityo rukarutaho, bityo rukarushaho kuba rutunganye kurutaho, bityo abantu bakarushaho kwishima. Ngo ni igihe cyo kurishepinga cyangwa kongera gukosora imyumvire yacu ku butumwa bw'abamarayika batatu ngo budakomeza gutera abantu ubwoba. Bamwe bateye intambwe bava kuri rwa rufatiro kugira ngo barusuzume neza bavuga ko rushinzwe nabi, ariko nabonye ko abantu hafi ya bose, ariko abantu hafi ya bose ni itsinda ritoya, ntabwo ari itsinda rinini. Yabonye muzajye gusomera inyandiko bayisobanuye uko bashyize mu Kinyarwanda, ntabwo ari byiza neza kuko bavuze kuko hari company na body. Itsinda rya mbere ni company, itsinda rya kabiri ni body, niko basobanuye nabi ho gatoya. Hari itsinda ritoya hakaba n'itorero muri rusange. Mu itorero muri rusange rero harimo itsinda rihagaze neza ku rufatiro, hakaba n'abandi bo muri ryo bari gusuzuma, cyangwa mu itorero bari gusuzuma kuko rufatiro rufashe neza cyangwa rufashe nabi, ngo maze ubundi barukosora. Hanyuma rero ngo abari bakeya bari bahagaze neza kandi bari bahagaze kuri urwo rufatiro bashikamye, maze binginga bari bavuyeho ngo bareke kwinuba kwabo kuko Imana ariyo mwubatsi mukuru, bityo bakaba ariyo barwanyaga. Bongeye kwibukiranya umurimo utangaje Imana yakoze wari warabagejeje kuri urwo rufatiro rutajegajega, maze batumbira mu ijuru icyarimwe kandi bararangura basingiza Imana. Ibyo byakoze ku mitima ya bamwe bari bamaze kwinuba bakava ku rufatiro, noneho bongera kurugarukaho biyoroheje. Erega mayi ubu nibyo twamaze iyi minsi yose turimo dukora, cyangwa se aya masengesho yose niyo twarimo dukora. Kubw'iyo mpamvu rero, kuko urufatiro Imana yamaze kurushinga, hanyuma rero marayika bigiye gushinga urwayo rwo kuyobora isi yose, bene data nimuhagarare mushikamye. Abefeso igice cya 3:14. Ubu protestani bwarangiye buracyakomeza. Imana ibaha umugisha. Data mwiza, turi mu gihe gikomeye cyane aho uhamagarira umwana wawe wese guhagarara ku rufatiro akomeje. Abantu benshi bari kuva kuri urufatiro binuba ngo ntirunejeje benshi, ariko reka twebweho ndetse n'abandi bose bazumva ubutumwa bazirikane ko ari igihe cyo guhagarara ku rufatiro, kuko na Roma nayo igiye gushinga urufatiro rwayo kandi rugiye guhangana n'urw'abana b'Imana. Reka tuzirikane neza yuko abagukurikiye kuko bahamagawe nawe kandi bagakiranuka bazanesha. Reka dukomeze guhagarara ku rufatiro ruzima kandi rukomeye, dukomeze kwambara intwaro zose waduhaye kuko tuzanesha nta kabuza. Imana ibidufashemo kandi umwuka wawe wera akomeze kudukomeza kuri urwo rufatiro. Njyewe ubwanjye na bene data twafatije muri uyu murimo ndetse n'abandi bose bazumva ubutumwa, mu izina rya Yesu umwami wacu, amen.